Traders tugiye kuba twarebera hamwe igice cya kabiri cya liquidity, uburyo ushobora kuba wa mastering liquidity mu by'ukuri ukaba wabasha kuzimenya neza muri marketi, wabasha kuzimenya ukabasha kuzisoma ukamenya n'icyari ugomba gufata trade, n'icyo ugomba gutegereza kugira ngo utaza guhinduka liquidity wowe ku giti cyawe. Iki ni igice cya kabiri cya video ya mbere ivuga kuri liquidity, ngira ngo niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel ya Shema FX, nagusaba kuba wakora subscribe kugira ngo tuzajye dukomeza kubana no mu yandi masomo ajyanye na forex trading. So kubana rero twarebanye igice cya mbere cya video ari ryo somo rya 10, hano ngiye kuba nabasha kukwereka uburyo ushobora kuba wamenya double top liquidity ndetse na double bottom liquidity ndetse na trend line liquidity mu gihe urimo ura trading. So mbere na mbere, liquidity ni ikintu gikomeye cyane muri mu isoko, ni ikintu gihora kigarukamo buri kanya, bivuze ngo iyo utazi kumenya niba market yawe irimo gushushanya liquidity, iyo ibyo bintu utabizi mu by'ukuri birangira ufashe entry muri liquidity, wamara kuyifata market ikaba yagukuramo, kandi nyuma yuko igukuyemo ikaba yakomeza ikagenda mu cyerekezo n'ubundi wari uri gutargeting. Ibyo ngibyo rero ntago uzigera ubasha kubihanduringa mu gihe utigeze umasteringa zino liquidity. Reka duhere kuri ino chat ndi kureba hano, ni ukuvuga ngo hano mfite market iri uptrend, nkuko muri mubibona market yacu iri uptrend. Market dufite hano iri uptrend, ngiye kuba nabasaba ko tubanza kwibanda kuri no market structure dufite hano, hanyuma tuyikorere analyse tugendeye hano turi kubona market yacu igeze. Ndizera neza yuko umunyeshuri wanjye twatangiranye wize neza muhaye iyi chat ahangaha igeze, ashobora kuba yakwanaliza akaba yabasha kubonamo profit nyeyo. Nkuko mubibona rero, tumaze kubona yuko order flow ya chat yacu ari uptrend, tugiye kuba twashaka demand hanyuma dukomeze tuzamukane nayo. So guys, tugiye kuba twashaka demand hanyuma dukomeze tuzamukane n'iri soko tugendeye ku byo twize. Hano niho market iherukira gukorera break off structure, impamvu ariho makinze ni ukubera yuko sorry gatoya, ya hariya niho market iheruka gukorera break off structure, kubera yuko ariho hari swing high. Ahanga ni swing high market yakuyemo, niho yakoreye break off structure. Mande yacu yagomba guhita iba iyi ngiyi nkuko twabyize rwose. Mande yacu yagomba guhita iba iyi ngiyi. Gusa nanone tugendeye ku isomo mperutse kubigisha rya weak and strong structure point, ni ukuvuga ngo iyi market yacu nubwo yari uptrend ariko yari yamaze kujya downtrend kubera yuko yari yakuyemo ino strong row yari iri hano.
ngira ngo muri kubibona. Hano niho yakoreye shift tugendeye kuri weak and strong structure point, bidufasha kuba twamenya high cyase low market breaking, tukaba twabasha kumenya ko market ikoze change of character, ikaba niba yazamukaga ikaba igiye kumanuka, yaba yamanukaga ikaba igiye kuzamuka. Reka mbinyuremo nihuta hanyuma twikomereze. Hano market yahakoreye change of character, hano harimo demand, gusa iriya demand nayo iri muri liquidity, ahubwo demand yagombaga kuba iriya yo hejuru. Market ntago yigeze ihigarukamo ngo ikoremo itangemo amahirwe yo kuba abaserazi bajya muri market. Irongerira manuka hano iyimaze gukora change of character, ihita ikora cyo bita break off structure. Hano yahise ikora break off structure, hano yahise ikora break off structure, hanyuma idusigira supply zone mo hano. Sorry, hanga na liquidity dufitemo, sorry na imbalance cyangwa se fair value gap dufitemo, ahubwo yahise idusigira demand zone ahangaha. Guys, murabona yuko market yahiseza ikoramo ishaka kuba yamanuka, ariko biranga irongerera hamena, ubwo bivuze yuko yarise ikora change of character kubera yuko yari kuyemo ino strong strong high yari irimo hano hagati. Kimara kuyikoramo irongera ibisubiye uptrend, isubiye uptrend. Ngo muri kubibona hariya niho market yabashije kuba yamena, hano niho market yabashije kuba yamena ibikoze break, ibikoze change of character, sorry. Urabona yuko nubundi izi hano hari strong yahakuyemo, rero official iba isobeye uptrend. Icyo gihe rero yingi yagomba guhita iba demand, murabona yuko market yacu yayigarutse. Mu kuyigarukamo muri kubona yuko hejuru mo hariya harimo liquidity, hanga hano harimo trend line liquidity, hanga hani change of character, market yari ikomeje kuba yazamuka. Na hasi ni change of character nkuko muri kubibona. So icyo nashakaga rero kunyuramo nihuta nagira mbereke yuko hano hajemo, hano market yakoreye shift ikaba isubiye uptrend mbere yuko igaruka muri ino demand iri hano hasi, mbere yuko igaruka muri ino demand iyi ngiyi. Urabona yuko market yabanje guforminga liquidity ziri mu bwoko bwa trend line, kugira ngo muri kuzibona. Market rero yaramanutse izikuramo, kimara kuzikuramo ikora muri demand yacu ariyo yiyi ita ibona kuzamuka, kugira ngo ahangaha murabyumvise. So guys, reka twikomereze rero
reka twikomereze n'ubundi twamaze kubona indi new demand zone yacu ariyo iyi big demand. Tugiye kuba twategereza ko market igarukamo tukaba twakomeza kuzamuka. Kubera yuko twabonye ko market order flow rusange n'ubundi irimo kuzamuka, tube twategereza yuko ino demand ikoramo hanyuma tugakomeza kuzamukana nayo. Uko mubibona market yacu yamaze gukoramo already, ariko birangiye duhiye pe, birangiye duhiye. So ibingibi rero ni ibintu bibaho cyane muri market. Ahangaha mu gihe ubonye byanze ugomba guhita ushakisha ubundi buryo, kuko nk'uko nabibabwiye muri market haba harimo ibintu byinshi ugomba kurebera impande zose icyo market iri gushaka gukora hanyuma ukakibyaza umusaruro. So niyo mpamvu rero muri kwiga kandi mugomba kwiga neza n'ubundi ibyo muzahura nabyo muri market. So murabona yuko rero ahangaha birangiye duhiye turahombye, ubungubu tugiye kuba twashaka ayandi mayirwe. Market yacu twiteze yuko iri kuzamuka, ariko demand yacu itubereye ibamba pe, iradutwitse. So tugiye kuba twareba rero ikintu tugomba guhita twongera tukitega. Tugiye kuba twashaka ahantu habereye change of character, ni kuri iriya demand n'ubundi market yimenye demand. Ubwo icyo gihe tuba tugiye kuba twajya downtrend, ariko nanone tukitonda cyane twabanje gushaka confirmation. Hano habereye change of character, ikimenyetso kigaragaza yuko market ikoze shift. Niba yazamukaga igiye kuba yamanuka. Tugiye kuba twashaka supply zone ahangaha, kuko mubibona iyi ngiyi ni imbalance ya Sefia Variga. Uko ingi igomba guhitiba demand zone. Sorry, supply zone. Reka dutegereze rero yuko market yacu ibasha kuba yagarukamo, hanyuma tukongera tugashaka tukongera tugafata entry turebe niba bwo turi bubashe kubona profit. So market yacu nubwo izamutse ikagira ikongera ikamanuka, ibi ngibi n'ubundi ni liquidity, ariko iyi form y'iyi liquidity ahangaha haba habaye endorsement. Iyi ni endorsement bitewe n'uko ntago ahangaha nyine kereka iyi zikakorera nka double top cyangwa se zimwe mu zo naberetse, ariko iyi pullback aba ku bwanjye ngiye nyifata nka endorsement. Endorsement ni ahantu market iza igahita ikatira ikongera ikaba yazamuka, ariko itabanjije gukora form ya liquidity ngo ibanze ishushanya liquidity. Urabona yuko ahangaha ku bwanjye njyewe nahita ninjira, kubera yuko mfite buri kimwe kinyemerera kuba nafata ino trade. Ya mbere nubwo tuyihombye, ariko iyi ya kabiri bwo nabwo ugomba kongera kugerageza andi mahirwe, kubera yuko uba warize uzi ibintu urimo gukora. Dutegereze turebe
stop loss yacu, sorry take profit yacu, tukaba turayibonye. Twabonye yuko iyo twinjire hari n'ubundi duhita dutargetinga swing low iba iherutse hasi, hanyuma duhite dutekereza indi break of structure, hanyuma nitumara kubona indi break of structure nibwo dufata ikindi cyemezo cyo kongera kuba twashaka iyindi trade. Guys, murabona yuko break of structure imaze kuba, kigiye gukurikira no kuba twareba indi supply zone. Hanyuma ikindi kintu nakwibagirwa kubabwira, nubona market yawe imeze uko nguko, nubona market yawe ibreakinze ariko yabanjije gushushanya liquidity, icyo gihe uzagerageze ushake supply ebyiri, niyo zanarenga ebyiri ariko ukazishaka kaba uzifite aho hafi, kuko market nk'ubu ngubu hano imbere yuko ikora break of structure ibanjije gushushanya trend line liquidity hano muri kuzibona. Izi trend line liquidity rero, izi liquidity market ibashije kuba yashushanya hano mbere yuko ikora break of structure, izi ngizi ushobora gufata trade zikagukoraho bitewe nuko market ishobora kuba yagaruka igakuramo zino liquidity zose ikaba yakora muri supply run hejuru ikongera ikamanuka, biba bishoboka cyane. Niyo mpamvu mbabwiye yuko mu gihe ubonye market ikoze break of structure, ugomba guhita wihutira kuba washaka supply ebyiri cyangwa se demand ebyiri, bitewe n'uko mbere yuko ikora break of structure yabanjije kuba yakubaka ama liquidity aho hantu. Hano supply yanjye ya mbere ndayishyira ahangaha, ndayishyiramo hano kubera yuko ariho ndi kubonamo candlestick ifite momentum munini, niho ngiye kuba nashyira supply yanjye ya mbere. Hano hanikize supply yanjye ya mbere, impamvu nyihashyize ngira ngo murayumvise, mise ndeba ahantu nyine market yagiriye momentum cyane muri za liquidity, abariho mbasha kuba nashakira supply. Ngira ngo muri kubibona, impamvu nafashe impamvu nafashe supply ngo nyishyire hano, ahangaha naho ushobora kuyihashyira birashoboka, ariko nuko mbona yuko liquidity yashushanyije n'ubundi zaturutsemo hariya hejuru, kandi hano niho ndi kubona harimo momentum, harimo candlestick nini. Iyi candlestick nini niyo misemo kuba nashakiraho supply, abona yuko ifite na imbalance imeze neza mu hano hagati kirango biragaragara. Indi supply zone ya kabiri ndayishakira hanga, mpamvu mfashe iyi supply ingana uku nguku, nuko n'ubundi ubaye ufatiye entry hano kuri ino supply, n'ubundi stop loss n'ubundi uraza ukayishyira hano hejuru y'ino stop loss, n'ubundi uyishyira hejuru y'ino high.
yire ya hailo. So guys, reka rero twihutishije turebe market icyo igiye kuba yadukorera ahangaha, hanyuma tubikuremo isomo. Nk'uko mubibona rero, maketi yacu yatangiye gushushanya liquidity. Maketi yacu yatangiye gushushanya liquidity zo mu bwoko bwa eco highs. Muri kubona yuko hano hari double top liquidity. Kubona yuko ziriya hari ya market yakoze inshuro zigera muri eshatu, nubundi zira liquidity ziri mu bwoko bwa eco highs liquidity. So tugomba gutegereza rero yuko market igomba kuzikuramo zose, ubundi kazamuka ikaba ya kora muri imwe muri supply dufite ari hejuru, kongera tukamanuka. Rero turebe sorry gatoya, natukomeze turebe icyo market igiye kuba yakora. Guys, murabona yuko rero market yacu ibashije kuba yakuramo za eco highs liquidity, ariko nago iragera muri imwe muri supply dufite hariya hejuru. Tugomba rero gukomeza gutegereza twihanganye. Gusa nanone murabona yuko market yacu yari yamaze gukora indi break of structure hano hasi. Hano market yari yamaze gukora indi break of structure. Yayikoze itari yabasha kuba yakora muri zimwe muri supply zimwe dufite ari hejuru. Kimara gukora break of structure rero, ubwo yarikoze liquidity sweep. Nkuko nabibabwiye, iyo dufite range zimeze uku nguku, akenshi uzasanga market imenera hano hasi igahita yongera ikazamuka. Kirango murabona yuko ari byo byabaye ahangaha. Ahangaha rero twahita tuhabara nkaho habayeho change of character. Market igiye kuba yazamuka ijya gushaka zireya supply dufite hariya hejuru. Ubwo tugiye kuba twashakiranaho demand zone yawo. Maketi ni garuka manu tureta tu buyinga dutagetinge izi supply ziri hano hejuru.
nabyo tugomba kubiteganya. Reka turebe icyo maketi igiye kuba yakora. Guys, ngira ngo muri kubibona maketi ibashije kuba yaza gukora muri demand zone yacu. Hano twari tuhafite liquidity. Liquidity zo mu bwoko bwa trend line. Nk'uko mubibona hano hari harimo aga trend line liquidity. So trend line liquidity rero imaze kuvamo, market ibasha kuba yakora muri demand zone yacu. Tugiye kuba twafata indi entry ariko target yacu igomba kuba ino supply ya mbere, kubera yuko tuzi yuko nubundi market cyangwa byakunda igomba kugaruka mu area hejuru gushaka ziriya surprise twasize mari ya hejuru. Reka dutegereze turebe. Reka dutegereze turebe gusa, reka mbanze izi supply nziza ne. Nkuko mubibona rero supply yacu ya mbere yatangiye ifite liquidity. Liquidity ziri mu bwoko bwa Eco Highs hano hejuru, ngira ngo muri kubonamo double top liquidity, ngira ngo muri kuyibonamo hano. Kandi nababwiye yuko mu gihe ufite demand cyangwa supply byawe kaba ubona bifite liquidity, izo supply cya wumva yuko zikomeye cyangwa se demand market ntishobora kuba yazirengagiza uko yishakiye. Uvuga tu izi liquidity zacu za Eco Highs zari zirimo hano zimaze kuvamo, nkuko mubibona market imaze kuzikuramo ariko nago irakora muri supply yacu tubashe kuba kwa selling. Dutegereze turebe. Ngira ngo mwabonye kuva kare aho zira supply zaturutse, noneho aka kanya market yacu ikoze muri supply zone yacu. Ngira ngo muri kubibona. So reka rero dutegereze turebe, hanyuma turaza guhita dutagetinga ino swing low iri hano hasi. Turaza guhita dutagetinga iyi swing low iri hano hasi mu gihe market yacu yaba ikoze muri supply zone dufite hariya hejuru, hanyuma duhite dutagetinga no swing low iri hano hasi. Gusanga market n'ubundi yamaze gukoramo ariko ntago yigeze ikoramo neza. Reka nkore zoom kugira ngo mubibone. Angaha ushobora kuba winjiye cyangwa utarinjira, ariko icyo nakubwira cyo
ubaye winjiye cyangwa utarinjira nago nta kintu bitwaye. Icy'ingenzi ni ukuba winjiriye kuri surprise zone yawe, ubundi ukabasha kuba wakora risk ndetse ugakora na break even mu gihe ubona market yawe yabashije kuba yagira urugendo rutoya ikora. Break even nago nigeze nyibigishaho, ariko nayo muzayiga. Nabona yuko market yacu nubundi irazamutse ikora muri surprise zone yacu, ikimara gukoramo ihita imanuka cyane rwose. Itegereze yuko noneho ihitinga take profit. Take profit irahitinze, urabona yuko ibintu ni byiza cyane rwose. Urabona yuko ya supply yacu ya mbere ariyo market yabashije kuba yakubaha, tukaba tuyiboneyeho profit. Iki gihe rero twamaze gusohoka muri market, ubu dusigaje kureba icyo market igomba gukora. Nimenera hejuru, nibasha kuba yamenera hejuru, turahita twongera duseringe. Kubera yuko nk'uko mubibona hano rwose hamaze kuzamo liquidity nyinshi, maze kuzamo liquidity nyinshi zishobora kuba ari ziriya supply dufite hariya hejuru. Uyu murongo wose ni liquidity. Ndetse nano dufitemo trend line liquidity. Isoko rero rishobora kuza rigakuramo izi liquidity zose nino trend line iri hano. Market ishobora kuzamuka igakuramo zino liquidity ziri hano ziri mu bwoko bwa trend line, hanyuma ikaba yanakora sweep kuri izi liquidity nanone ziri hano. Ibaze abantu binjiriye hano, abantu binjiriye hano bose, ibaze aya mafaranga ari hano. Ni ukuvuga market igomba kubakuramo ikabona kuba yakomeza kugenda. Ntago market ikunda abantu bayibangamira batoya baba retro trader. Ni ukuvuga ngo igomba kubanza kubakuramo, ubundi amabanki akabona yajya yamenamo umufungo. Mbashe kuba nakora zoom kugira ngo tubibone neza. Urabona yuko hano rwose market yakuyemo zino equalize liquidity zari ziri hano hejuru ziri mu bwoko bwa ni equalize, ariko hano hari triple top, hari triple top liquidity. Hanyuma imaze gukuramo zino triple top liquidity yongeye ishushanya izindi liquidity nanone hano equalize liquidity ziri mu bwoko bwa double top, ngira ngo muri kubibona. Ariko market yacu niramuka ije ikamena hano hasi, imyumvire yacu irahita ihinduka, turaza kongera turebe icyo tugomba gukora kuko iraba imaze gukora break off structure. Murabona yuko market ikomeje kubaka liquidity hano hejuru,
zari double top liquidity ariko bise biba triple top nanone no kuvuga ngo ibi byose ni ibintu biri kugaragaza yuko iri ya supply yo hejuru hariya ishobora kuba ari ya nyayo rwose mu gihe market yabi hageze ku bwanje ndongera mfate iyindi risk. That's good. Murabona yuko liquidity zacu zivuyemo rwose market ikimara gukora muri supply ihisimanukana ingufu nyinshi cyane. Ngira ngo ahangaha mubashije kuba mwabisobanukirwa neza. Naringize ubwoba, naringize ngije kongera kunkuramo. Guys, murabona yuko rero ibintu birakora cyane TP hit. Murabona yuko take profit yacu turayibonye imeze neza cyane tubikesheje kuba twamenya ku mastering liquidity tukitonda kandi tukaba patient tugategereza twihanganye. Murabona yuko ibintu bibaye byiza cyane TP hit guys. Reka rero dutegereze yuko market yacu ibasha kuba yakora indi new break of structure hanyuma tukareba ibyo twakora. Dutegereze turebe yuko market yacu iduha indi opportunity. Hano dutegereje indi break off structure ako ndabona noneho biri buze kugorana kuko ndabona market itari gushaka kuva mo hariya. Wow, break of structure. Wow, break of structure happened. Guys, anga tugiye kuba twashaka indi supply zone ariko mu kwishaka kwacu turaza kwitonda cyane kubera yuko hano hari liquidity nyinshi cyane. Izi liquidity rwose ziri mu bwoko bwa trend line ziri hano hasi tugomba kwitonda cyane kubera yuko turebye nabi supply zone yacu tugiye gushaka yatubera imfabusa. Ngira ngo muri kuzibona izi ni liquidity nyinshi cyane rwose ziri hano hejuru ariko ntabwo biri butubuze kuba twashaka supply zone yacu ahangaha. So guys, twihuse cyane rero reka turebe market yacu niza muri no supply zone yacu turaba twabasha kuba twayifatiraho entry ariko biraza kudusaba kwitonda cyane bibaye ngombwa umuntu yajya no muri lower time frame no mu munota umwe akaba yabasha gushakiramo change of character akaba yakwinjira iyi demand mu by'ukuri iyi supply mureke tuyitondere urebe ibyayo. Market yacu iyikozemo ariko nk'uko mubibona rwose umuntu waba ayinjiriyeho yaba amaze kuvamo. Murabona ibyo nari mbabwiye kubera ziri liquidity ziri hariya hejuru murabona ibibazo ziba ziteje. So guys, ahangaha rero reka ite nishakira change of character kubera yuko market yacu yamenye supply zone yacu yafungiye hejuru ya supply zone yacu ubwo ngubwo bivuze yuko market ikoze shift giye kuba yakwizamukira. Hano habaye change of character
cyo tugiye gukora ni ugushaka demand zone momentum yatangiriye ahangaha. Urabona yuko n'ubundi demand yacu market imaze kuba yayikoramo. Gira ngo muri kubibona, market yacu imaze kuba yakora muri demand yacu. Hano hashobora kuba demand cyangwa se ahasi hakaba demand, aho bibujijwe kuba waca demand ebyiri muri market mu gihe ubona nyine demand yawe ufite aho ngaho utayizeye neza. So iyi ngiyi nayo ni demand rero, ariko ntabwo byambuza kwinjira kuri iya mbere. Ubu ngubu niho nagakwiye kuba nakwinjirira. So guys, ikindi nanone iyi demand yacu ifite nayo liquidity. Ngira ngo muri kubona ko hano hagati harimo trend line liquidity. Liquidity zacu zimaze kuvamo, zimaze kuvamo, market ikora muri demand, kimara gukoramo tangira kuzamuka. Reka turebe yuko biduhira tukaba twabasha kubona isi profit. Target yacu igomba guhita iba zino liquidity ziri hano hejuru. Nkuko mubibona rero, tip hit guys, tip hit. Icyo tugiye kongera gukora ahangaha ni ukongera tugashaka indi demand zone yacu, kubera yuko ahangaha no habaye break off structure. Hano habaye break off structure, tugiye kuba twabasha gushaka iyindi demand zone. So mu gushaka ino demand zone rero, hano hantu naho tugomba kwitonda cyane, kuko market yashushanyije liquidity, trend line liquidity. Ikintu cya mbere ugomba kumasteringa muri ibi bintu, ugomba gucana ku maso ukabasha kubona liquidity. Nuzibona ukamenya ati ziriya ni liquidity, ndakubwiza ukuri ko nta kintu kizongera kugukanga. Hano naho hari liquidity zo mu bwoko bwa ecorows, double bottom liquidity. Kugira ngo muri kuzibona, nubwo ari dutoya, ariko uramutse ugiye nko mu munota umwe ushobora gusanga izi liquidity ari nini rwose, ari nini cyane. Double bottom liquidity hasi ndetse na trend line liquidity hariya hejuru. So icyo tugiye gukora rero ni kuba twashaka demand zone yacu. Dufite inefficient, si dufite big candlestick ifite imbalance nziza rwose, tugiye kuba twashakamo muri no move kuva kugera, tugiye kuba twashakamo demand zone. Uko nabibabwiye rero, hano ikintu cya mbere biremewe kuba washaka demand ebyiri muri market cyangwa se zinarenze, kugira ngo utaza gutungurwa n'ibyo isoko rishobora kugukorera mu gihe waba wiringiye demand imwe gusa. Iyi demand tubonyemo hano muri kubona yuko iri muri liquidity already. Hano hashobora kuza kubaho sweep, market yacu ikaba yakora muri ino demand iri hano hasi, iri hano hasi, tukaba twabona gufata entry yacu.
So guys, nibyo ngibyo ugomba kwitega kuri ino market yacu imeze uko nguko. Hano dufite demand ya mbere ifite liquidity ariyo yiyi, ishobora kwitega ko market ishobora kugarukamo hano hanyuma igakora sweep, aba yakora muri ino demand ya kabiri tukabona twakongera kuzamuka na market. Abanyeshuri banjye, ese ibi bintu biri kujyamo? Niba biri kujyamo muri kubyumva neza, mwandike muri comment kabisa, mumbwire uko muri kubyumva, kandi comment zanyu ziha agaciro cyane muri abantu banjye. So guys, noneho mbere n'ubundi ni muri liquidity, trend line liquidity, market igomba gukuramo izi liquidity zose ukabona yazamuka. Reka tubyitege turebe niba koko bishoboka. Liquidity za mbere zivuyemo, liquidity za kabiri zivuyemo, murabona yuko nk'uko twabiteganyaga already TP hit. Ubundi yo tuba dufashiriya entry tuba duhise dutagetinga iyi hayahaye. Guys, ndakeka muri kubibona. Reka turebe yuko iyi candlestick yafunga, hanyuma dushake iyindi demand zone yacu tugomba gushakiramo amahirwe. Guys, reka turebe niba market igiye gufungira hano, niba iyi candlestick igiye gufungira, wongere dushake indi demand zone yacu. Urabona yuko break of structure irabaye. Icyo tugiye gukora ni ukuba twashaka demand zone yacu. Demand zone yacu itangiriye kuvuga n'ubundi tubanze tsebe bimwe kugira ngo tubashe kubibona neza. Inefficiency market yacu ikimara gukora muri demand yahise izamuka rwose, ifite umuvuduko uri hejuru cyane. Ahangaha rero tugiye kuba twashaka demand zone tuyishakire ahangaha, ubundi tugiye kuyibona muri ino liquidated demand yari iri hano. Hano hari imbalance hano, tuhafite demand zone. Demand zone
gusa nanone iyi demand zone yacu n'ubundi iri muri zone ya demand reka tuyirengagize ahubwo dukoreshe iyi week cyangwa dukoreshe ino candlestick yose ushobora kuyishakira hariya hasi cyangwa ukayishakira hano ariko ukamenya yuko ukamekinga sure yuko stop loss yawe iribuze munsi y'ino low kugira ngo birumvikane ushobora kuba washakira demande hano cyangwa se ahantu ishyize nyimuriye ariko ukamekinga sure ko stop loss ni munsi y'iyi low reka tubihuse turebe market yacu ibyo igiye kuba yakora ngaha ni agafaranga liquidity trend line agafata nka trend line liquidity ukatube twabasha kumenya icyo market iribuze gukora ngaha nabona yuko kaga trend line liquidity kavuyemo hari hajemo na double bottom liquidity kitagaragara neza ariko yarijemo kugira ngo muri kubibona so reka turebe market yacu nikora muri ino demand kuba twabasha gufata entry ariko stop loss tuyishyire hariya munsi y'iriya low market yamaze gukoramo ubu ngubu twamaze gufata entry yacu turimo turatagetinga mu swing high TP8 guys kugira ngo murimo kubibona TP8 guys katubashe kuba twashaka indi opportunity turebe yuko tumaze kubikurikirana tukagenda tubona profit muri ino market ngenda mbigisha n'uburyo babasha kubona liquidity guys hanga tumaze kubona break of structure tumaze kubona break of structure yindi ngiye kuba twashaka new demand zone uko mubibona ahangaha na balance dufitemo efficiency nababwiye yuko efficiency ari uru rugendo iba yakoze ariko rudafite imbalance iyo nta imbalance rufite rero cyagiye abantu nta nubwo twirirwa tubashakira demand aka kantu mukumve neza rugendo niba market yakoze urugendo ariko mu by'ukuri tukaba tureba tukabona ko nta imbalance hari nta imbalance hafite nta demand cyangwa supply tugomba gushakira aho hantu mu gihe market yabikoze break of structure kugira ngo muri kubibona ibyo bintu ibyo nagiye mbigisha byose ahangaha ubu ngubu birimo birakonda niba utarize neza rwose aba ndi kuvuga ibintu ukumva n'ibishya kandi narabyigishije ni ikibazo gikomeye cyane urabona yuko hano nta imbalance dufitemo rwose
gihe rero turebye tukabona nta imbalance dufite icyo gihe tuzahita dushakira demand munsi rwose ubundi ya demand yanjye ndabona ngiye kuyigarura irimo hano hasi guys iyi demande yanjye impamvu nyigaruye ni ukubera yuko mbona yuko ubundi iyi demande yo hejuru yayo ariyo yiyi ngiyi yamaze kuba mitigated yabaye mitigated kandi demande yabaye mitigated hafi inshuro eshatu zose icyo gihe ngiye ku bwanjye nifata nkaho nayo yamaze kuba liquidity so rero niyo mpamvu mise nifatira iyi ngiyi iri hano hasi anganaho murabona yuko maketi ishushanyijemo liquidity ziri mu bwoko bwa trend line ngira ngo muri kubibona neza so iyi demand mfitemo hano hagati ariyo iyi ngiyi yabaye mitigated ntago nta hantu ihuriye n'iyi ngiyi kizanga kuko iyi ngiyo iracyari unmitigated ntago maketi yigeze igaruka ngo iyikoreho impamvu ya yindi yari iri ahangaha nyisibye ya yindi yari irimo hano nyisibye ni ukubera yuko yari yatacinzwemo inshuro nyinshi yari yakozwemo inshuro zigera muri eshatu ku bwanjye rero mbese nayo nyifata nka liquidity ndayisiba hanyuma nshyiramo iyi ngiyi n'ubundi ya mbere twateganyaga kuhashyira byagiye so reka rero turebe maketi ibyo ngiye kuba yadukore iyi ni time frame y'iminota itanu ndimo ndasikarupinga ariko ntekereza yuko time frame iyo ariyo yose wajyamo ishobora gutinda bitewe n'uko uri muri higher time frame ariko ngiye nahisemo gukoresha time frame y'iminota itanu kugira ngo mbashe kubibasobanurira neza mu buryo bunyoroheye reka turebe ibyo maketi igiye kuba yakora ahangaha urabona yuko maketi ikoze indi break of structure ariko n'ubundi igaruka hasi ahangaha maketi ikoze fake break of structure ahangaha nahafata nka liquidity sweep nafata nka liquidity sweep ikindi nanone kubera yuko hano hasi mpafite demand zone yanjye njyewe nitaye kuri uptrend market nitaye kugufata kuri izi interest zizamuka kuko arizo zifite amahirwe menshi yo kuba umuntu ya trading bigakunda nkuko mubibona rero maketi yacu ibashije kuba yakora muri buy stop yacu tugiye kuba twahorudinga tegereje yuko iduha profit tugatagatinga sirikwidi ziri hano hejuru gusa mwibuke yuko nubwo dufite hari akantu ntari mvuzeho kuvugaho niba nubwo dufite nubwo maketi yacu imanutse ikaba yakora muri no demand zone yacu ubundi yari imaze gukuramo strong low bivuze yuko n'ubundi ko yari imaze gukora change of character ikimenyetso kigaragaza yuko maketi ikoze shift tugiye kuba twamanuka niba maketi yazamukaga maketi ikoze change of character tugiye kuba twashaka supply zone yacu
zone yacu n'ubundi market maze kuba yayikoramo. Nabona yuko kuba twarizirira somo rya strong ndetse na strong low ndetse na weak low byose anga amasomo yose twagiye twiga nawe turi kugenda tuyasubira. Ngo aha ngaha tugeze turi kumvikana. Tumajije kubona ko maketi yagarutse igakora muri supply zone yacu. Ubundi nubwo nari mvuze yuko turi butabitinge irimo swing high, ariko ntabwo twakwirengagiza ino supply zone irimo hano hagati niyo twagombaga gutabitinga kugira ngo tubashe kuba babona profit imwe ariko ziri safe. So guys, kugira ngo muri kubibona ikindi na none hejuru naho hagomba kuba supply zone, nuko igaragara. Ndetse hano naho hari habaye change of pattern. Double change of character yabereye hano hantu. Market ishaka kumanuka ngo ikore muri ino demand yacu iri hano hasi, n'ubundi byari ikimenyetso kigaragaza yuko aba buyers batangiye gucika intege. So niyo mpamvu rero nciye zino supply zone hano kugira ngo imwe muri zo tuze kuyishakiraho opportunity, tube twayiserengeraho dushake profit. Guys, ngira ngo urimo kubibona market yacu irimo iraza igana muri supply zone kugira ngo yegere. Ariko market yacu ntabwo irakora muri supply zone neza nk'uko tubyifuza. Nzabigisha isomo rijyanye na Equilibrium entry. Iryo somo nimara kuribigisha ndatekereza neza muzasobanukirwa impamvu nari gufata iyi trade igeze ahangaha. Kuvuga ntabwo irakora muri supply zone yacu neza, ntabwo irageramo neza, niyo mpamvu ariko kuyifata. Ibyo rero bihita bima gutuma ahangaha aba liquidity. Liquidity ziri mu bwoko bwa ko hazi hari hano turi kubona yuko hamaze gukorwa inshuro ebyiri ko ni double top liquidity. Reka dutegereze turebe. Urabona yuko noneho ubu ngubu supply zone yacu twayinjiramo, ariko stop loss yacu igomba kuba iri hano hejuru aha
gusa murabona yuko profit tuyirimo tumeze neza ndetse na tip hit kabaye. Ngo ni kubibona yuko take profit yacu rwose turayibonye imeze neza cyane. Urabona yuko kumenya liquidity mu by'ukuri ni ibanga rikomeye cyane uba mwarahishwe muri forex trading. Gerageza wige liquidity uzisubiremo, ugerageze uko ushoboye, uzige uko bikwiye pe, uzimenye, uzimasteringe. Ndakubwiza ukuri ko ni intambwe ikomeye waba uteye ubashije kumenya liquidity ukanazisobanukirwa kandi kandi. So reka dukomeze rero turebe yuko market yakora break off structure, tukaba twashaka indi entry cyangwa se ikaba yagaruka muri ino supply iri hano hejuru, tukaba twakongera tukifatira entry imanuka. Urabona yuko market ikoze muri supply zone ya kabiri, bivuze yuko ino supply zone n'ubundi yari yamaze gukorwamo inshuro nyinshi, yari yahindutse liquidity. Ngira ngo kubibona izindi liquidity. Nyuma yuko izi liquidity zivuyemo rero nta kindi cyari gukurikira ari kuba maketi yamanuka. Ngira ngo muri kubibona. Hit again take profit nanone yabonetse. Ahangaha rero tugiye kongera dushake indi opportunity turebe yuko twakomeza kumanukana n'iri soko rihinduye ryamaze guhindura icyerekezo. Break off structure uba habaye break off structure ngaha habaye supply zone, ndetse n'ahantu naho ahangaha habaye mitigated supply, yabaye mitigated kuko yakozwemo nk'uko mubibona yakozwemo. Ngira ngo muri kubibona ibi byose byabaye mitigated. Ikintu dufite kitaraba unmitigated ni supply zone irimo hano, nayo mpamvu ishushanyije. So guys, reka twihutishe turebe yuko market iri buze kubaha ino unmitigated supply zone yacu. Hano iyo tuza gusangamo supply itaraba unmitigated ndetse inafite imbalance, naho twari kuyica kuko nkuko nabibabwiye yuko kuba waca demand ebyiri cya eshatu muri market nta makosa arimo, nta n'itegeko ribihanira. Simpamvu mfashe iyo yonyine rero nuko ariyo itaraba unmitigated. Ikindi kandi yatangiye kubaka liquidity hano. Katurebe nuko liquidity ivuyemo, market ikoze muri supply zone yacu already. Njyewe mazije no kwinjira, ngomba gutagetinga ino swing low iri hano. Stop loss yanjye iri hejuru hano, sorry, stop loss yanjye iri hano, niho iri.
Ese guys, ni iki mutabona koko? Ni iki mutabona ko iyi strategy ikora kandi ari ya mbere? TP hit and new break of structure. Nawe ngiye kuba nashaka indi opportunity. Kuba nashaka indi opportunity angaha. Break of structure happen. Surprise zone yabonetse ngiyi, market already amaze no kuyikoramo. Angaha rwose ibintu biba bimeze neza cyane. Abona yuko surprise zone yacu yamaze kuboneka, liquidity zayo zarimo hano hasi. Ngira ngo iri kugaragara market already, ubwanjye namaze kuyinjira, stop loss iri hano, mon hari stop loss. Target igomba kuba iri hano, bikatureba icyo market igiye kuba yakora. Guys, reba nanjye ndebe nuhumbye urahomba. Kiki dutegereje ko TP iboneka. TP hit guys. Guys, nibi ngibi rero nari nabateguriye kuri iki gice cya kabiri cya liquidity. Nibi nari nabateguriye, ndakuraritse kuba wareba igice cya gatatu. Ciao ciao. Niba wakunze iyi video cyangwa ubona ari cyo yagufashije, kura subscribe ubundi kandi inzogera kugira ngo ujye ubona videos ariko zigisohoka. Urakoze.